Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi, turabasuhuje kuri uyu mugoroba. Tugenda no kuganira n'urubyiruko ruri mu Rwanda, rwongere rutubwire ibibazo ruhura narwo. Muribuka ko mu minsi ishize bari batuganiriye, n'ubundi turongera turebe uko batubwira uko mu Rwanda byifashe. Emir, uraho? Muraho neza, Gaspar. Uraho nawe, Pacifique? Muraho, murakomeye. Dutegereje abandi bataraza, ubwo wenda mu kanya niba baje ndabatera kamo ndebe ko baba bageze hano kuri murandasi. None se Emile, watubwira ibyo waduteguriye kuri mugoroba? Bakeneye nabateguriye ni ikibazo kijyanye n'imisorere hejuru mu gihugu cyacu, n'izindi serivisi zikorerwa Abanyarwanda bikaba bituma bimbaganiza ku iterambere ryabo. Icyo muri make turi buganire kuri uno mugoroba, urebye hasigaye harimo ingaruka zitera ari imisoro n'izo serivisi. Ikintu ingaruka zikimaze kugaragara ni inzara iri mu Rwanda no mu bindi bikorwa, ukabona nko kwa muganga ugasanga abarwayi barwariye hasi ntibabona aho baryama. Ibyo byose ukabona ari ibintu bigaragara ko nta terambere rihari, kandi mu gihe Leta ivuga yuko mu Rwanda hari iterambere rirambye kandi nta terambere u Rwanda ririmo rurageraho. Muri makeya nibyo turi bubashe kuganiraho, n'ibindi biri buzirimo mu kiganiro hagati by'amatsiko abantu bari bugende bungurana ibitekerezo. Reka duhere ruhande, wahera ku cyambere, noneho Pacifique akaza kukunganira. Mbo wenda reka mere ku cyambere ku kijyanye na n'inzara iri hano muri kino gihugu. Ni ikintu cyugarije Abanyarwanda, ariko iyo witegereje neza usanga gifite inkomoko, imvano. Burya ikintu kibaho gifite imvano n'aho gituruka. Iyo tugiye kuvuga imvano rero, wenda tuvuge nk'inzara. Inzara ishobora kuba yaratewe wenda n'amapfa yateye, cyangwa hari politiki Leta yazanye igatuma inzara ibaho. Noneho muri igihe hagati muri ibyo bibiri ko bihari, swati ni amapfa yateye inzara, cyangwa ni Leta yazanye politiki ituma inzara ibaho. Noneho urakeka ari iki cyabizanye? Mbo urabona, njye mbona ari politiki ya Leta. Ati gute politiki ya Leta yazanye hano? Njye ndabyuka nawe umwana muto wakwigira nko mu wa gatanu primaire, ubwo batangiye kwaka abaturage imirima mu kabande. Iyo mirima mu kabande barayibaka bavuga bati muhingemo igihingwa kimwe, ariko bakiyongeraho yuko harimo n'ibindi bikorwa Leta yagiye izana mu bishanga, nko gucukura ibishanga, abacukura amabumba. Ugasanga ibyo bintu babihaye ba rwiyemezamirimo ngo nibaze babikore mu kabande. Murabizi, umuturage nimba arahinga mu kabande agahingamo ibijumba, agahingamo amashu, agahingamo inyanya, agahingamo ibishyimbo, mu gihe cy'impeshyi umuturage ahingaga akabande. None ufate kuva muri bibiri wenda na kabiri ugeze mu 2016, umuturage adahinga mu kabande igihingwa abona cyamukiza inzara mu rugo, twavuga wenda hari nk'ibyo twita ibihingwa ngandurarugo. Urabona wenda urugero natanga, dutange ingero ifatika. Urabona amadivane aza bamuhaye kiriya gishanga agihingamo ibisheke. Uravuga ikihe gishanga? Amaze kugihinga. Emile, tubwire kuko uravuga nk'aho turaho mu Rwanda. Madivane uwo ni iki? Icyo gishanga ni iki? Wara cya kizanga cya Nyabarongo ujya usa nk'ujya kwinjira i Kigali, aho ubona ahindi ibisheke. Ni umuzungu witwa Madivane, baraje barakimuha aragifatana, atanga amafaranga bahingiramo ibisheke. Icyo gihe wenda abaturage baravuga bati isukari izagura make, ariko ndibuka icyo gihe isukari yaguraga amafaranga 300 kilo, ariko ubu ngubu isukari igeze kuri amafaranga 800 kilo. Ese tukibaza tuti umuturage nimba yaraguraga icyo gihe isukari 300 ikilo, ubu ngubu noneho mu Rwanda akabayo noneho hasigaye hari uruganda rw'isukari, noneho isukari akaba igura 800, icyo nacyo ukakibazo. Urundi rugero nago, uwo Madivane niwe ufite uruganda rw'isukari? Bo ntago, ariko ni nawe rufite umenye, kuko ntago mbyibuka neza, ariko icyo nzi cyo kigishanga niwe bagihaye kibisheke. Ariko urumva ko ni nawe ufite urwo ruganda.
Yee hari urundi rugero rugiye kuduha. Urundi rugero nabaha ni urunguru. Baravuze bati ibishanga nimuhingemo ibigori. Ibigo nibyo koko abaturage bahingamo ibigori. Icyo gihe nacyo kiraya kawunga yaguraga nk'amafaranga 300 cyangwa 200. None ubu ngubu kiyo cy'akawunga kiri kugeze ku mafaranga 600. Kandi ari ubwo bavuze bati leta yavuze ati twihaze mu biribwa bazanye ibigori turabyihingi. Kandi mbere tubye tubivana hanze twagiguraga makeya. Ubu ngubu ukibaza uti se kuki kawunga ihenda mbere tuyivana hanze itarahendaga. Urwo ni urugero rwa kabiri. Urugero rwa gatatu. Dufate umuceri. Bura umuceri hari ibishanga nzi bahinzemo nk'imyaka nk'itatu, umuturage ba ahingamo umuceri utera arandura ajya ajyana guhinga. Umwaka wa kabiri bikabuko. Urugero nagwa wenda ari igishanga cyitwa cya Rugiramigozi cyahari ahantu hitwa Muhanga. Niko byabaye. Hari n'ikintu kiri munsi ya gereza y'Umuhanga bita uri Nyirangari. Ibyo ndabizi ndabyibuka, naho niko byagenze. Ukibaza fati imyaka itatu umuturage nta kintu ahinga ntacyo yeza mu murima. Ni ukuvuga ngo iyo ni inkomoko y'inzara dufite mu Rwanda. Kandi noneho abaturage bakavuga ati ibintu twebwe mutubwira ntago rwose ntitweza, ntago bidukemura inzara. Ariko leta ikavunira amatwi, ikavunamo ibiti mu matwi, ntihagire ikintu bavuganira abaturage cyangwa barebe yuko politike bazanye wenda yeshuwe ngo bashake ikindi gisubizo cy'uburyo bagakemuye ikibazo cy'inzara iri mu Rwanda. Tukabihuza abohoza nanone tukavuga wenda imishahara iri mu Rwanda. Nimba tuvuze umuntu umufundi wenda akora 400,000 ku munsi, twamaze kubona yuko wenda akawunga kagura 600 muri iyi minsi. Ishu muri Kigali ishu rimwe iragura amafaranga 250. Isuka iragura ikiro ni 800. Ubwo ngubwo wa mufundi urumva ko yamaze kurenza 200,000 ku ipura ya sasita. Kuko urabizi mu Rwanda umubyeyi wenda mu wayene abana afite ni 5. Yamaze kurenza 200,000. Urumva ko nubwo akora amafaranga ntago azahaga. Noneho ufate wenda urugero mwarimu we 40,000 cyangwa 30,000 wo muri primeri ukoreye amafaranga, ufate na wa mufundi ufite umwana uri bujye kwiga, ni wa handi uzumva noneho havuyemo yuko abana bavuye mu mashuri kubera ko umwana ntiyariye na mwarimu umwigisha nawe ntiyariye. Noneho rya reme ry'uburezi naryo rikahita yibura. Ibyo byose zikaba ari ingaruka z'ibyo bintu bimaze igihe kirekire, imyaka igera muri 10 n'ingahe, ubona leta ifite ibintu ifite yakoze yapuraninze, ubona ari ukugira ku exploita abaturage. None se tuvuga urugendo. Hello? Komeza. Urundi rugendo nagwa abandi. Hari ibintu bazanye bya kariyeri mu gishanga. Icyo gishanga nimba bagicukuramo ibumba ntigihingwa. Nimba bagicukuramo umucanga ntigihingwa. Kandi cyagaburiraga abaturage. Urumva icyo gishanga cyari gifite ahantu cyagaburiraga imijyi byagaburiraga. Izo nazo ni izindi ngaruka. Kandi noneho abantu bakoramo baba bagikoramo nabo amafaranga bari makeya. Noneho imodoka n'imbi yo gupakira amatafari barayisoresha. Hariyo ndibuka mu myaka yashize nka za 2012 nka Dina yasoraga 400,000 buri tour ukwije gupakira. Ukumva ni strategy yabayeho kugira ngo leta yinjize amafaranga. Ugasanga nugiye nagwa wenda nimba umuyobozi agendera mu modoka ya 80,000,000, umuturage atabasha kugura ikiro cy'akawunga, ugomba atari kunyunyuza abaturage ni ukuba exporta. Nimba umuyobozi afite abana biga mu ishuri ryo muri Amerika, mujyana mu Rwanda abana barimo barava mu mashuri, ubwo se si ugu exploita abaturage? Noneho hakaza ikindi kibazo. Ibyo byose tureke mvuge ku kibazo cya mitiweli iri hano mu gihugu. Emile, uretse kugira ngo
kuri ibyo byishango uvuze ejo bundi koko numvise ngira ngo ni kuri Radio Flash FM ahantu umuturage yavugaga ati hari ikayonza urabonye kayonza burya niho heraga ibintu byinshi none umuturage yaravuze ati nzaga ratwishera tumaze atari ku cyabiteye nuko ati yego n'izuba ryaracanye atari ku cyabiteye kinshi nuko batwambuye igishanga twahingagamo izuba ryakwaka tukajya mu gishanga twajya mu gishanga tugahingamo tukuhira akaba ari byo bituramira none ibishanga bakaba barabitwaye nibyo nagira ngo nkuzuzeho kubera ko ibyo narabyumvise koko ye gera kuri icyo kibazo cya mitiweli nacyo mitiweli ndagira ngo nkubaze ubundi mitiweli ko bagira bari cyukumva ngo umuturage ntaya afite bakamukubita bakenda kumwica bakajya kugurisha ibintu bye nukubera iki ubundi umuturage udafite mitiweli nge nkeka ko atashobora kwivuza adashoboye kwivuza niwe uba wihima niwe urwara niwe bigira ingaruka bamukubitira iki bafata ibintu bye bakabigurisha kubera iki bo mitiweli y'umuturage atayifite koko nta muturage wanga kwivuza ariko muri ino minsi hari ibintu bafata wenda nk'umuyobozi w'akagari cyangwa nk'umudugudu bakamubwira ngo nahige ngo ijana ku ijana ry'abaturage ayobora ngo bazatanga mitiweli kandi koko ugasanga iyo mitiweli ntabishoboye none se niba urugero nagwaho umuturage nimba akora muri VUP VUP ntabwo bazamurengereza wenda tuvuge ibihumbi bibiri ku munsi ese uwo muturage ko atigeze amurengereza ibihumbi bibiri ku munsi kandi twamaze kubona detaye z'ukuntu ibiribwa byo mu Rwanda bigura iyo VUP ni iki Emi VUP ni ibintu bya gucukura amaterasi hano mu gihugu bagenda bacukura amaterasi y'indinganire iyi politiki ya leta yari yazanye yo kuvana abaturage mu bukene n'iki bagenda bakoresha hano mu Rwanda ko noneho ukibaza uti nimba afite akazi muri VUP kandi yagiye bamuhemba amezi arenga atatu atarahembwa yanaza akaza wenda yarikopesheje yaragize ate noneho kugira ngo azabone amafaranga ya mitiweli bizamugora tubyumvikaneho ese iyo umuturage afite inzara areba kujya kwivuza cyangwa abanza gushaka ibyanya icyo ni cyo kintu abayobozi bagomba kwibaza ukabona ukavuga uti wa muntu wa muyobozi yarangije ngo abantu ijana ku ijana ngo mu mudugudu wanjye ngo ngomba bagomba gutanga mitiweli araza agafata wa muturage ku ngufu n'agahene yari afite mu nzu wenda bati akareka nkabike nzagagurisha umwana najya kwishyura nzagavanamo minerivari ugasanga nicyo kintu kibyihishe inyuma ikindi ni uko mitiweli ari uburyo leta wenda tubona bagomba kugira ngo yinjize amafaranga yo mu rwego rwo hejuru bagire ibindi bayishyiriza mu bindi bakeneye ntabwo mitiweli hajemo mu rwego wenda kugira ngo abaturage babashe kwivuza kutaraza abaturage barivuzaga kandi ntabwo barwaraga cyane ahubwo ubungubu nibwo barwara bajya no kwa muganga nawe ugasanga bavuze naho baryama urumva rero muri icyo kibazo cy'ubuganga turi gukeka ko kuko nabonye amavuriro menshi abaganga b'abadoktori barimo basezera nabonye amafoto y'abaturage baryamye hanze ubu gitekerezaho mu kanya wongera ukivuga reka tuvugane na Pacifique nawe ndamubona Pacifique uranyumva ndabumva neza Pacifique wowe iryo terambere ryo mu Rwanda bahora bavuga wumvisemo ukuntu aratubwira ibibazo birimo ko iterambere ntari harurebye wowe urabivuga hiki uko bivuze rwose nanjye nibyo nagira ngo nkomerezeho mwunganira kuko iyo urebye imbere mu gihugu nibyo koko inzara irahagaragara kandi hari nyine n'ingero zibigaragaza ko ihari hari ibyo yavuze inzara nyine ituruka ku bijyanye n'imihingirwe y'igishanga politiki y'igihugu yo guhinga igihingwa kimwe hariya iyo urebye neza akenshi usanga leta ifite gushaka amafaranga cyane kurenza gukunda umuturage ndaguha urugero nk'iriya gahunda yavuze y'ibishanga usanga koko guhinga nta muntu byanze ariko nimba leta ivuze ngo muhinge igihingwa kimwe urugero muhinze nk'ibigori ubwo nimba muhinze ibigori umusaruro wose leta iravuga iti umuturage agomba kugurisha ibyo yejeje byose
akagurisha ku giciro kiri hejuru leta yashyizeho n'amakoperative baba barashyizeho bamutegeka ko agomba kugurisha byose iyo umuturage abigurishije yabikeneye kugira ngo abashe kugira kugura ibyarya wajya kubigura ku giciro kiri hejuru baba bamwemereye ngo basi byibura asigaranye ibyo kurya aho ngaho rero ugasanga ko leta ibigamije ubucuruzi cyane kurenza gukunda umuturage ariko Pacifique ntaguciye mu ijambo ayo makoperative umanza abantu bayategeka ari abantu bo mu cyama ngo mbese baba bashaka kugira ngo amafaranga yose bayakontrole kuko izo koperative bambwiye koko ko umuturage bamutegeka gushyiramo ibintu bye byose Jerome Gumari nyenda kumva Pacifique uracyanyumva dukomeze Jerome niyitonde niyihangane gatoya ubwo nuko nari ndimo nkubwira ni ibyo bintu by'amakoperative nabonye nyine ari abantu bo mu cyama bishyaka rya FPL baba bayategeka mbese ni uburyo leta nako icyama cya FPL cyakoze kugira ngo gikomeze kinyunyuza abaturage gifata amafaranga yabo kuko urumva wa mugani niba bagira batya bakavuga bati twebwe turashyiraho ibiciro dushatse sinzi niba muri koperative wabonye bimera bite kugira ngo iyo koperative bayihe abantu bayitegeka kugira ngo bayishyireho nuko bimeze ni ukuvuga nubwo abaturage bavuga ngo niho batoye umuyobozi ariko umuyobozi watowe bahita bamwinjiza muri sisiteme bakamuha amategeko agomba kugenderaho ikindi kandi nakongeraho abaturage nubwo baba bahinga nabo iyo umuturage abona guhinga umurima byose akagurisha ajya kugura akongera kubigura ku giciro kiri hejuru niyo ushatse kugira icyo uvuga barakubwira ngo nimbonaniwe umurima wureke azajyamo abandi icyo rero nicyo babicisha cyane hanyuma ikindi urundi rugero navuga ko inzara wenda igaragara mu gihugu uzi ko iki gihugu cyacu gifite abashomeri benshi urabona ubu abanyeshuri bari kwiga nk'umwana ababyeyi be agira amahirwe yo kujya segonderi bakagurisha agasambu kugira ngo abashe kwiga arangize yarangiza nyine bakabura akazi ahandi bahingaga barahagurishije kugira ngo yige akarangiza ugasabuza akazi ibyo nabyo biri mu byongereza hari n'ikindi uriya mugenzi wanjye yavuze ku bijyanye na VUP ni politike leta yashyizeho kugira ngo imirenge ibashe kugera ngo ku cyerekezo 2020 ni ibikorwa bavuga ko ari ibikorwa by'iterambere bigenda bikorwa kuri buri mirenge akenshi rero usanga bakora ibikorwa bijyanye cyane cyane n'imihanda gukora amatarasi ariko nagira ngo mubwire nanone ku bijyanye n'imihanda ushobora kumanuka mu murenge w'icyaro ukamanuka nko mu mudugudu runaka ugasanga nk'umudugudu nta muturage n'umwe ufite imodoka ariko ugasanga imihanda irimo harimo nk'imihanda nk'itanu ngaho reba umudugudu nta muntu afite imodoka ariko harimo imihanda irenze itanu imihanda irenze itanu nta bantu bayinyuramo nta modoka ihanyura kandi ubwo butaka bwakagombye kuba bwakoreshwa agahingwa byibura umuturage bahatse akabasha kugira icyo akuramo Pacifique ahubwo ukiri aho ngaho ndagira ngo nkubaze ugeze ku mihanda ariko ugeze kuvuga iby'amaterasi Jerome guma aho ngaho turavugana mu kanya ntuhongere ku telefone yawe yigumisha aho ngaho ndakumva no ku materasi Pacifique nari ndimo nkubaza kuri ibyo by'amaterasi hari ahantu bavuga ngo ni uguhuza ubutaka bagafata ubutaka bw'umuturage bakabuhuza n'ubundi ku buryo nta muturage ukigira ubutaka bwe niko bimeze ibyo bintu byo guhuza ubutaka ni politiki uyu yibona nawe aho ngaho politiki zo guhuza ubutaka nibyo baba babigenje gutya ariko iyo urebye baravuga ngo nimuhuze ubutaka mugahinga igihingwa kimwe ubundi niyo sisiteme baba bavuga ngo mbega ni ukugira ubutaka bugari buriho igihingwa kimwe
hanyuma se basarura ko baba bafatanyije imirimo babigenza bate bagabana amafaranga bate cyangwa bagabana umusaruro bate oya umuntu abazi agomba gusarura abazo hari kuyire kugusanga nyine ari ahantu havurizwe hamwe ariko nyine umuturage abazungu ndagatubwira handagarukira nuko biba bimeze reka twumve Jerome ndumva ibintu byo bisakuza twumve niba aratuvugisha vuje ari umuranyumva ndakumva inyuma yawe hari ibintu bisakuza ariko gerageza kureba telefone yawe neza kuko hari ibintu bisakuza twarimo tuvuga ibibazo by'iterambere mu Rwanda ku iryo terambere barivuga ariko ari amagambo gusa batubwira ibibazo by'inzara batubwira ibibazo byo kwa muganga ko nta bihari sinzi wowe iyo bavuga iterambere mu Rwanda bari agenzi bawe bavuze ko ari ikintu kitariho ari ukubeshya wowe ubivugaho iki okay ngiye nabivugaho by'iterambere iyo rwose ntari hari nta n'iryo mbona kuko cyane ni ugusubiza abaturage inyuma bakazana politiki ubona zitanagiye abaturage bakazuba kabibatura hejuru nta kintu ubona gifatika barimo barakora numvaga mugenzi wanjye arimo aravuga ibibazo byo guhuza ubutaka ibyo ni ibintu bagiye bazana mu cyaro ngo igishanga iki n'iki muhinga imbuto iyi n'iyi kandi ugasanga n'igihe tugezemo ntago biba ngo ufate imirima yose ngo uhinge igihingwa kimwe ese ubwo urumva umuturage yazagera ku iterambere gute arimo arahinga igihingwa kimwe mu buzima cya kabiri ese ko kimwe tuba twanabihinze ntibagiye kuza kutugurira akaba ari amafaranga makeya baduha kayo ugura imbuto ugasanga ni ku mafaranga menshi nta terambere mbona ngere hari yee numva navuga ku iterambere yee se nk'ubwo muri ako karere muri ako karere k'iwanyu nabyo bigeze kubikomozaho Emile yigeze kubikomozaho yavuze abantu bativuza wenda tube kuri icyo kibazo cy'inzara abantu bativuza ibintu byo kwivuza ngo bimeze bite na mitiweli ubu ngubu ahantu bisigaye bimeze ahubwo bimeze nabi abo baturage bose nabo bari mu gihunga bibaza ko se bizagenda gute ibyiciro by'ubudehe babisubiyemo kuvuga ngo bahise bakorera igihe icyo bakeneye koko bagomba kurihirwa ariko icya kabiri ngo ni ibihumbi bitatu icya gatatu n'icya kane ngo ni ibihumbi birindwi mbese byose urimo bari kuva nyine politiki zo gutura abantu hejuru gutyo nta na kimwe gifatika ko mu minsi iri imbere ho nta n'uzaba afite kwa muganga rwose icyo cyo ni cyo naba mvuzeho cyane kuko mitiweli ngo igeze ahantu irimo irahenda yaje ubona ari ibintu byiza ariko bigeze biteza ubwoba ariko Jerome dusobanurira ibyo bintu by'ubudehe ni iki ubisobanuye nkatwe tuba hanze ubudehe ni iki ubudehe ni uburyo bavuze nabo kwifatanya kwishyira hamwe umuturage agatanga amafaranga makeya mu kwivuza waba ujya kwa muganga ukaba kenda natanze 300 y'ifishi akaba ngo n'utunini dukeya gutyo bivuga ngo urebye na mitiweli nayo nta kamaro kayo kwivuza kuri mitiweli kuko umuti uhenze ntabwo uwubona mu mavuriro ya leta bagusaba kujya kuyigurira hanze icyo gihugu gahita usanga nta kiza cyayo urebye nahoze mbaza Emile ambwira ko asobanura impamvu bakubita abantu batatanze mitiweli ibyo bintu byo gukubita abantu batatanze mitiweli muri ako gace kanyu naho urabibona cyane cyane rwose byo birahari urebye n'igihugu cyose kuko baraza bagahita bavuga ngo aha n'aha mitiweli batanze iki n'iki n'iki mbona ngo ujye ntayatanze nyuma bakaza ari n'ako gatungo bagahita bakajyana kujya mu isoko leta kuyitwaza utayitanze nyine uguma mu rugo tena ngo ubusa nk'aho usa nk'uwo unihishe ntabwo uba wisanzuye urakoze rwose birahari ndabibona rwose urakoze reka tongere tubaze Emile hari indi ikindi gikabari waduteguriye mbo njyewe wenda ku bintu bya bijyanye n'iterambere ikintu gitindiza iterambere hari akantu wenda ntavuzeho urabona
mu Rwanda haya politike yitwa yagirinka munyarwanda. Politike yagirinka munyarwanda yaje ubona wenda bavango munyarwanda ngo atunge urugo mu Rwanda rwe rufite. Ariko ndabyibuka neza hari ibintu byaje niga nko muri primaire gutyo za bibiri byo guteza intanga. Rero umuturage yajya agateza intanga ubwa mbere agateza intanga nka ikabyara ikimasa, ubwa kabiri ikabyara ikimasa. None impamvu ndi kuvuga ibyo njye mbona ari sisiteme yo guca byari guca ziriya nka wenda z'abanyarwanda bari batunze kera. Bana kuri iki gihe kujya ngo uzabe umuturage ufite inka ni ikibazo, kandi mbere umunyarwanda yari afite inka yabonaga ibishingwe by'imborera akahinga akaba yoroye akajya no gufumbira umurimo. None ubu ngubu niyo yabona ahinga ntiyabona ifumbire y'imborera. Baradutegeka gukoresha ifumbire mvaruganda, kandi ku bantu bazi ibintu wenda bijyanye n'ibidukikije ifumbire mvaruganda zangiza ibidukikije. None ukibaza uti Perezida wa Repubulika yashyizeho gahunda ya Girinka Munyarwanda, uwamubaza uti uravuga ngo abanyarwanda bagemeye inka kandi mbere bari bazitunze, ahubwo noneho izo bari batunze mwaraziciye mwabashyize mu bukene murazana ngo politiki ya Girinka? Ni ukuvuga ngo hari ikintu cyabaye umuturage mu tuntu twose ashobora kuba yavanaho inyungu baramutangatanze ni ahantu na hamwe umuturage ashobora gukura inyungu. Urugero wenda runi naba rwa vuba ahangaha ruje vuba ahangaha murabona caguwa yaritunze abantu benshi, ariko mwumva ibyo bayikoreye umwenda zaguraga 1,000 kujya igura wenda 1,400 cyangwa 600. None si ubwo nimba umuturage atakibasha kugura ikiro cy'akawunga azabasha kugura umwenda 1,600? Urwo ni urugero runi natanga. Se Emile ndagira ngo nkubaze tukiri kuri ibyo bya caguwa, uruganda rwabaga mu Rwanda ruriya rwa itexi rwo se hari urundi rwubatswe? Aya nta rundi ruhafi. Ni ukuvuga ko buriya urubanza rwa itexi rwo se abategetsi nta nyungu babifitemo kubona bafata icyemezo nk'icyo cyo guca caguwa, wenda bakavuga bati uru ruganda ni urwacu reka dukore ku buryo amafaranga yose baguraga imyenda azajya arucamo? Mbo byensire birahari. None se urambwira ni gute waca caguwa? Ese u Rwanda wakibaza ruri kuri standard yo kuba rwaca caguwa? Tubanze twibaze icyo tuvuge tu Rwanda rwaye kuri standard ku buryo rwaca caguwa. Ni ukuvuga ngo ni politike kugira ngo abayobozi bibonere amafaranga mu bijyanye no gucuruza caguwa cyangwa no kwica kugira ngo cyangwa bashinge uruganda runaka rw'imyenda igereho inyungu yabo. Byari navuze byo kwexploita umuturage. Umuturage icyo ari gukorerwa ni ukumwexploita, nta kindi. Urugero natanga wenda rwo kumwexploita naguha, bazana politike bakakwereka politike bakakwereka ko bakuzaniye iterambere. Urabona hano hari ibintu byo gutanga imirimo umuturage ari kokora muri karitsiye, bagahuriza hamwe wenda bakazana ipoto bakagenda bashyira ku mapoto ku ngo zabo. Iyo warangije nyuma barakubwira ngo fariseri yawe yageze mu mbago z'umujyi, ukahita utangira gusorera intuza amafaranga yo mu mujyi kubera ko igikorwa remezo cy'amashanyarazi cyakugezeho, kandi abaturage intege mwikokoye na bya bindi bya imihanda ya vipi na byo bikaziramo kubera ko bakoze umuhanda, nabwo baravuga ngo mwageze mu mbago z'umujyi kugira ngo babaprofite. Nibyo ngibyo rero wenda ashobora kwabekana avantage zo guca caguwa nubwo ntabwo twige tubona, bakabyerekana yuko bifite ingirakamaro kuko aho barafeyiringe kuko abaturage bose barabyanze nta n'ubyishimiye kuko itunze abantu benshi. Ari bari abazunguzaje bawe ubona umuntu yirukanka mu mujyi afite agapantaro afite ishati bya caguwa agenda agurisha kugira ngo abone icyo kurarira. Ubwo rero urumva ko ntago ari ibintu byiza leta yemera kora. Mbese nk'umuzungu zagi niba baramwambuye umurima wo mu kabande barangiza n'umusozi wenda bakazana rwiyemezamirimo aho ngaho yasambuye bakayigura kwa dufaranga yavanyemo, yarangiza akajya gucuruza
mumuji. Ese ubwo numba bamuciye muri cyagwa cyangwa mu kuzunguza uwo muturage azatungwa ni. Ngiye ni kuri iki ngicyo n'icyo navugaho kuri ibyo ngibyo wahimumbajije. Wenda akandi twakongera tuvuge ku kibazo cy'imisoro iri mu Rwanda kuko nayo tumereye nazo. Hello? Evariste uratwumva? Hello? Bo Evariste ntabwo atwumva. Emile wari ugiye kuvuga ikibazo cy'imisoro. Tuvuge ku kibazo cy'imisoro iri hejuru cyane mu gihugu. Imisoro umuntu wese ujya gucuruza baramusoresha. Yaba ni ka butike baragusoresha. Ukareba ugasanga barabino bagucanga amapatante ngo wenda ngo amafaranga y'ibishingwe ugasanga amafaranga uri gucuruza wunguka ntibihwanye na imisoro batanga. Ibyo ngibyo rero bikaba ari imbogamizi ku baturarwanda n'abanyarwanda bose, tutibagiwe no gusoresha ikibazo cy'ubutaka hano mu gihugu rwose bimeze nabi. Nk'ubu ngiye babigana ushobora kusanga nta muturage urasora, kuko urifata ukareba nk'isambu yawe ugasanga nimba gusoresheje ibihumbi 200 cyangwa ku mwaka cyangwa 400 ugasanga ibintu ukoreramo ntabwo byinjiza amafaranga. None twajya tuvuge tuti ku muturage tureba bamwatse akantu kose ashobora kuba yavana inyungu mu gihugu, amaherezo ni ayahe, bizagenda gute? Twebwe twibaza tuti se iki gihugu kiragana hehe? Twebwe tukasa nk'ababwira ati abo batekinisiye abo baminisitiri kuko baba babyize bazatubarize cyangwa barebe icyakorwa gishoboka iyo misoro ihagarare. Emile ibyo uravuga mbere ko umurundi urugero ndagira ngo nkubwire ko icyo kibazo cyo gusoresha amasambu hari abandi bacyanditseho mbere basesengura politiki yo mu Rwanda berekana ko koko nk'uko bivuga umuturage bazajya bamusoresha isambu amafaranga kaya buri misoro ikaba myinshi. Urumva nk'ubwo ngubwo niba uvuze iyo myaka bamaze basoresha ariko nta muturage ubona amafaranga yo gusora, ikizakurikiraho nuko leta izayigurisha iyo masambu nk'umuntu wese wananiwe gutanga imisoro leta igurisha ayo masambu. Ayo masambu niyagurisha rero abo bantu begereye leta bafite amafaranga nibo bazayagura. Ni ukuvuga ko u Rwanda ruzasigara ari akarima k'abantu bakeya cyane baguze ayo masambu yose, umuturage nta hantu afite na hamwe. Ibyo ngibyo hari umuntu wabyanditse rwose, urakoze kongera kubivuga. Sinzi urundi rugero rugiye kuma. Urugero nangiye kuvuga nti tugeranyije nka caguwa imisoro bashyizeho, urwo rugero nangiye gutanga navuze kare. Ese urumva waguraga agatisheti k'igihumbi ukaba ugiye kukajya ukagura ibihumbi 600, urumva aho ngaho umuturage agiye kuzabura umwenda yambara, abura urukweto yambara. Nimba agura urukweto rw'ibihumbi 500 uzajya uri ibihumbi 20. Ntabwo nzi neza ko umwenda bazakora wamangaze n'ubundi uzazihendutse kurusha wa wundi wacagwa, n'ubundi bazawuhenda. Bizahura nka bya bindi twavuze kare kubatuze ngo duhinge umuceri ku bwinshi ahubwo ukarushaho guhenda, cyangwa duhinge kawunga ku bwinshi noneho nako kagaru duhinge ibigori ku bwinshi noneho ahubwo noneho nabwo bikarushaho kawunga ikarushaho guhenda. Noneho tukibaza tuti umunyarwanda utakibasha kugura kawunga, utakibasha kugura umuceri, utakibasha kugura umwenda wo kwambara, umunyarwanda utakibasha kwishyura minerivare y'umwana kuko abana bamaze iminsi uturere twe tuvuga ngo abana bavuye mu mashuri, amaherezo ni ayahe? Twibaze turere ibintu mu Rwanda rwose bimeze nabi. Reka tugere kuri icyo kibazo cyo kuva mu mashuri mi nacyo urakinyibukije. Jerome uracyanyumva? Ndakumva. Yee, mu Rwanda koko bavuze muri raporo bahaye abadepite vuba aha ngaha berekanye ko hari abanyeshuri 260,000 bari bamaze guta ishuri umwaka ushize, batanze n'imibare y'ubungubu ugasanga agace karimo abanyeshuri 180,000 bataye ishuri. Mbese ku buryo ubona uyu mwaka uzarangira hari nk'abanyeshuri 300,400 bataye ishuri. Ese icyo kibazo ukibona ute Jerome wowe muri ako gace k'iwanyu? Ok, iki rero ko kimeze umuntu ari kureba niba ageze mu ishuri akiga ari gutanga amafaranga ye, ariko jisi wagira hanze ugasanga
nta buryo buhari bwo kuba wakomeye we n'umwe wabona mu dukeya ashaka kuvuga buryo bw'itangwa ry'akazi buryo ukoramo ubuzima hanze nako umuntu yishingiye ngo agiye gukora ya misoro ikasangira za mutwe njyewe bigahita bigatahuka ngo ngiye nta mafaranga ngo ngiye kwiga n'ubundi n'uwize naba nta cyizera mpa nta arajya kubanza nayo ari hasi nta bushobozi agahita afata umwanzuro wo guhita ava mu ishuri akabireka akajya gushaka amafaranga ku bwenge afite yayabona yakoresha icyo ashaka ko ati ntabwo nigeze nk'umwanya wanjye ngo ngiye mu ishuri ngo ngiye gukora ikindi kintu ibyo byose biraterwa n'ubuzima buri hanze ahangaha buhenze ngiye nkeka ko sinzi igihugu naba ngo nagira hari ubuzima buhenze cyane ko ntabwo nagenze cyane naba ngo cyangwa narakurikije aho ngombwa ngo ibigenda bifite ubuzima buhenze kuko tugeze birahenze kugura umwenda ni ikibazo kubona ibiryo byo kurya ni ikibazo kandi cyangwa warize ugasanga nicyo kibazo gihari bagiye kubona n'umwana ati ndetse ndirenge kugira gute kana nkanjye kaminuza mbese ibyo biri guca abana intege zo gukomeza ishuri. Urakoze Jerome, ndabona iwacu ukarehe. Reka mbaze Pacifique muri icyo kibazo cy'abanyeshuri batishuri bavuga n'amashuri yenda guhirima ku bana, sinzi niba icyo kibazo hari cyo wigeze ubona utembera mu Rwanda. Icyo kibazo urebye biragaragara cyane kuko n'imbereye hano nyine mu gihugu imbere abana murahura, ariko nabo iyo urebye iyo mugerageje kuganira akenshi usanga ari icyizere vuga cyane Pacifique. Akenshi iyo muganiriye usanga bakubwira ko kwiga birahenze kandi ugasanga n'ireme bakura mu mashuri riba riri hasi kuko wiga ku mafaranga menshi wasohoka ukabura akazi kandi nanone ntabwo uba ufite ubumenyi bwo kuba wajya guhangana hano wenda nko mu karere ubumenyi butangirwamo akenshi usanga buba ari buke cyane ugereranyije nyine na hano mu karere. Kandi nanone wanabihoza no kuba urebye igiciro cyo kwiga hano mu Rwanda usanga amafaranga yaragiye azamuka. Hanyuma aho ngaho nibyo wenda naba ngarutseho ku bijyanye n'uburezi, ikindi nagarukaho ku byo mugenzi wanjye Evariste yari arimo avuga ku bijyanye n'imisoro. Nibyo imisoro byo iyo urebye uburyo leta ibikubwira imisoro byo ni ngombwa gutangwa, ariko nanone ari amafaranga ni amafaranga y'abaturage yakagombye kugaruka mu baturage mu gukora ibikorwa remezo bifitiye umuturage akamaro. Ariko iyo urebye imisoro ni myinshi, ariko wareba ibikorwa leta iza gukora hasi mu baturage ugasanga ni bike cyane. Nyamara ariko ugasanga nko mu mijyi usanga ibikorwa remezo bigenda bizamuka kurenza mu cyaro. Ndaguha nk'urugero, muri Kigali neza ubu hari inyubako bita Kigali Convention Center, bavuga ko yatwaye amafaranga menshi agera muri ndumva ari muri miliyari 100 ngahe, ntabwo ndikumva neza, ariko ni amafaranga menshi yagiye kuri iyo nyubako kandi ava mu misoro y'abaturage. Kandi urebye mu gihugu hari uduce twinshi usanga umuturage yivuza ku buryo bumugoye, kandi ashobora kuba havamo nk'ibigo nderabuzima nka bingahe abaturage nyamwinshi bashobora kwivurizamo. Ubwo ni urugero rumwe usanga ko leta nubwo ishaka gukura imisoro mu baturage ariko itajya ibibuka ngo ibagezeho ibyo baba bakeneye by'ingenzi. Urakoze, komeza. Reka nshyire urundi rugero rumwe. Urabona mu Rwanda umutoza w'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru umushahara we ku kwezi ndumva ahembwa amafaranga arenga miliyoni 9 z'amanyarwanda, nyamara ari ku musaruro atanga ugasanga ni muke, mu gihe n'ubundi bashobora gufata umwenegihugu agahembwa makeya nawe agakora ibyo ayo mafaranga akaba yagakora ibindi bikorwa byagirira umunyarwanda akamaro.
wenda reka nta ha bimwanya bagenzi banje nabo bakomeje eh ndagira ngo mbaze mire ari kibazo ushaka kugira ngo atohoze gato kuba twumva kumva radio inkingi nibiriya bintu bacamwe abaturage umwe ngo numukene undi numukire undi ni numutindi nyakuja emire ibyo bice wabyibutsa bumva radio inkingi kuko ntabwo tujya tubisobanukirwa cyane bitondora uko bireshya kose hanyuma unatubwire babikora bahereye kuki bashyira umuntu mu gice bahereye kuki ubundi icyiciro cya mbere bavuga ko ari igice cy'abakene ubundi imbere bavuga ngo ni icy'abahamya cyangwa icy'abahamya icya mbere ni ukuvuga ngo ntiyabaza ari umuntu udafite ahaba udafite ni uko yakobabasha kubaho kose icyo ni cyo cyiciro cya mbere naho icyiciro cya kabiri cyazagamo abakene noneho ashobora kuba nawe wenda afite ahaba naho atiyubashye ariko kubona ibyo kurya bimwunguye icya gatatu yazaga afite inzu ashobora kuba yabasha kwibeshaho wenda icya kane akaza wenda afite inzu afite n'akazi ubwo yatangiye kujya mu rwego rw'abakire icya gatanu n'icya gatandatu ni abaherwe babandi babo mu rwego rwo hejuru ariko ibyo bya kategorizasiyo ntabwo ari ibintu byiza kuko ntabwo twibaza impamvu kategori zibaho kuko gukategoriza umuturage kuvuga ngo ni umukene ni umukene biragaragara n'uwagenda nimba bigaragara ku mukene ubundi baramufasha ariko ni uburyo leta yakoze bwo kugira ngo yinjize amafaranga niba mituweli bavuze ngo ni 2700 njyewe mituweli ku muntu w'imikicaro atanga 2700 kandi noneho wari ukibaza uti kuki ibitaro byafunzwe kandi mituweli yaratanzwe kandi aba bantu bose ntabwo ariko barwara mu mwaka n'ubundi wa muntu utabasha kwishyura mituweli wenda niwe urwara tuvuge urugero ariko ba bantu b'abakire akenshi usanga ibigo bya leta ntabwo bajya kubyivurizamo bafite hano mu rwanda hari amakiriniki ya pirive usanga ariyo bigiramo kandi za mituweli bakazitanga nta kibazo ukibaza abo bakire nimba koko batanze guhera mu cyiciro cya gatatu 2700 bose ubara abo baturage batanze amafaranga bari muri kino gihugu kandi noneho bazana ibintu by'igihugu bakabwira umuyobozi ati abaturage bose abangaba ni mu cyiciro cya kabiri bazaba bashyizemo baragiye mu cya gatatu bakabihigira koko niyo mpamvu uno mwaka bamwe babavaye mu cyiciro kimwe bagira mu kindi ukuvuga ngo barashaka ko ya mafaranga yiyongera yayandi yinjira muri kesi ya leta hahandi nyine abantu bajya babandi bajya kuyavana bakajya kuyirira ni ukuvuga mu yandi magambo umuturage serivisi yagahawe umuturage ntibamukunze ahubwo bo barashaka kumupenariza kuko niba umuturage yaratanze mituweli akaba arimo aragenda akabura ahantu aryama kandi yaratanze mituweli ni ikibazo nimba hari indwara mituweli idashobora kuba yavuza mituweli kuyitanga bimaze iki no gukategoriza umuturage bimaze iki kuko n'ubundi kumukategoriza yahuye n'ikibazo gikomeye n'ubundi ya kategori wamushyizemo nk'igihe ikintu bitwara nanone icyo kintu cya kategori kategori abantu byabanje kuza bakagira ngo ni ibintu byoroshye ibintu bya kategori byafekta mu buzima bwose urugero ntabwo ni uguha buruse abanyeshuri iyo bagiye gutanga buruse bagusanga muri kategori ya gatatu n'iya kane cyangwa ya gatanu kuko hari igihe bagushyira muri kategori bakavuga ngo uriya ngo afite mwene wabo w'umupadiri tuvuge urugero wenda ya myumvire y'abantu bo mu cyaro wenda batavuga ati mwene wanyu aba ari mwene wanyu si wowe umutungo wa mwene wanyu si wowe ari uwawe ugahita baguha icyiciro cya gatanu cyangwa ngo afite mwene wabo i Burayi iva muri Amerika ubwo ngubwo uwo mwana bahita bavuga ati uwo mwana kubera ko ari muri kategori ya gatanu cyangwa ya kane agomba kwishyura minerivare ya kaminuza ugasanga birafite aho abaturage bagiye bamubwira ngo icyiciro cya mbere ni icy'abahamya akumva ngo ntabwo yakwitwa umuhamya
akayekeva tingenda kama chagata tuwa. No no akazashiduka. Jara mwa afekse. Muri mitere gira mwa afekse. Vulima usangu gira mwa afekse. Mugwe kutu kwa wana ya joku ishuira. Ugasanga njerizose java afekte. Kuyo ichichatu cha kategori. Kukuma itava tewewe ulisho woji. No no ugasanga ni mbaro mwa. Emile reka nguchemu njambo. Nhao kwangu ni muhergo iku. Jewe wacu badukize mu kiciro cya gatatu. Icya gatatu ubwo nuko bako muri abakire muri iki? Bo mu kiciro cya gatatu nabatanga mitwere 3000. Nuvuga ngo ni abantu bishoboye, ntabwo ari umukene arishoboye ariko ashaka kwibeshaho. Na Minerval ubwo ngubwo y'umwana ashaka kwishyura muri kaminuza. None se wasanze aho babashyize ariho? Eh? Wasanze aho babashyize ariho urwo rwego babashyizemo nirwo? Ya none je nimba iwanyu nta kazi bagira wenda akoye upapa wa wenda ari umufundi urugero akorera wenda 2000 ku munsi nimba akorera 2000 ku munsi none ajya ku isoko ibyo aha we na mu rugo muri abana batandatu ese mama wawe none ukakarima ko mukabande yahingaga barakamwana nta afite ahinga ese ubwo urumva ya mafaranga azaba tuna muri abana batandatu amafaranga akora ku munsi we ni ukuvuga ngo saa sita ntago arya kugira ngo abana be babashe kurya saa sita na nijoro noneho urumva biragoye kugira ngo azabashe kugira gute kuzabika amafaranga y'umwana abashe kwishyura abashe no kwishyura mituweli ahandi abana barimo barava mu mashuri abana kubera kera kuva mu mashuri abantu niba byumve neza abana kuva mu mashuri kubera kubura icyo kurya iyo mwana abuze ibyo kurya imbere yo kubura ibyo kurya habanje kubura amakayi abanza kubura ikaramu none hagezeho aho umwana yafashe umwanzuro wo kuva iwabo akajya mu muhanda ibyo tubyumvikaneho neza icyo nacyo kiri mu kintu kiri gutuma abana bava mu ishuri kuko ntago bariye kuko niba Kayonza umuntu yarivugiye akavuga ati abagore basigaye bahunga urugo kubera ko hari inzara uyu muntu akabyivugira ni ukuvuga ngo byageze ku rwego ruri hejuru habaye n'abandi benshi cyane ni ukuvuga ngo rero muri makeya ibintu bya kategorization ntabwo ari ibintu byiza cyane ni ibintu kwanza usanga ibintu biri guteranya abaturage ugasanga umuyobozi w'umudugudu ari gucayirana n'umuturage ayobora kubera ko leta yamubwiye ngo tukenera abantu banaba bagomba kujya muri iki cyiciro n'umutababona ntabwo tubemerera nicyo ngiye navuga ku bintu bya kategori urakoze mire reka nongere mbaza ikibazo cy'amatsiko Pacifique ndagira ngo nkubaze hari abaganga hari ibitaro byinshi bavuga ngo abaganga barasezera bakagenda sinzi niba hari icyo wabyumviseho mbese urakeka biterwa n'iki byo abaganga byo baratezera bakagenda kuko usanga kenshi urwo rwego ntago wenda ruratera imbere cyane ariko iyo witegereje akenshi usanga wenda n'umushahara wabo nuko nawusobanukiweho neza usanga harimo abigira kwikorera ku giti cye akava nko muri leta akajya kwikorera ku giti cye kubera ki ko muri leta wenda ari genda batabishyura neza nyamara muri firive amafaranga baboneka kubera urabona kiriya cyiciro cya mituweliho b'abaturage akenshi usanga baba banafashwe nabi kuko umuganga usanga avuga ati umuturage uri buze wenda bakanamwakira nabi n'iki ariko nk'iyo abonye uburyo ajya nko kwikorera ku ivuriro rye ku giti cye aba yiteze ko ari bwakira umuntu ufite ubushobozi bwo kumuha amafaranga atari nko gukorera mu mavuriro ariyo asanzwe yo hasi mbese ubwo ni ikibazo cy'imishahara gituma bagenda ni ikibazo cy'imishahara ahanini gituma bagenda no kuba batakira abantu benshi kurenza ko buriya nubwo mu ivuriro risanzwe ushobora kwakira nk'abaturage ijana
umushahara ari mukeya nyamara ushinze ivuriro ryawe nubwo wakwakira abantu batanu cyangwa icumi ugasanga bakubye wa mubarisha Pacifique urakoze reka mbaze Jerome tukiri kuri icyo kibazo Jerome wowe icyo kibazo cy'ubuvuzi ukibona ute mbese kuki abo baganga bagenda kuki usanga hari abaturage batavurwa nabonye muri za muhanga hano abaturage birwa hanze n'ahandi henshi mu bice by'igihugu bavuga ko ababyeyi bajyaga kubyara bakababwira ngo nibazane amatorushe kugira ngo babyaze ahandi bakavuga ngo nta miti bagira Jerome icyo kibazo cy'ubuvuzi wagira icyo kimbwiraho icyo kibazo cy'ubuvuzi ukuntu kimeze ndabyemera koko abaganga bari kuva mu kazi ka leta bakajya kwihangira kabo ibyo ndabivugira kubera umushahara bafata ntabwo ari umushahara mwinshi ntabwo aba ngo nawe ubwe ntabwo umuhagije icya kabiri batuma banavamo nino umusanzu wa FPR Inkotanyi uwo nawo uri n'intandaro yo gutuma abantu bava mu bitaro bya leta kuvuga ngo niba dufatuye na yahembwa ijana na mirongo inani akabazi ngo umushahara ijana na mirongo inani baragenda bagakataho iyo musanzu yo kwivuza ya rama bakataho n'icyo niyo nkunga ya FPR Inkotanyi bagakataho n'ibintu byinshi nabonye bagenda bakataho ushyira ukuri mu gufata mu ryibiri muri mu ijana ibaze niba uhembwa amafaranga ijana ibihumbi ijana na mirongo inani ariko bizwi ariko iyo ufata mu gasanga urafata ibihumbi ijana wakwibaza utubundi ibihumbi mirongo inani byo birimo birajya he ugasanga abantu bose barahura n'ikibazo cy'urwo rujijo ikindi navuga gitera iyo mpamvu yo kuvamo ibitaro bya leta ntabwo imiti yose ariko bayitanga baba kwandikira imiti iri bukuvure ariko umuti uhenze ntabwo bawuguha kubera ngo ntabo bafite ukajya kuyigurira hanze icyo gihe ugasanga n'uwo muganga kubera ngo nta muti uhari muturage avuye hose amwitwaye mu mutwe agenda amuvuga ibintu bitari avuga ngo banyumye umuti bagize bate niba nako batse niwe ngewe niwe nakora n'ubwo buzima bw'imivumo wo kugenda mvugwa hanze n'ibi ese mbivuyemo nkabona ahangaha nakora hari icyo ukongera ugasanga muri prize ntiyamwemeje amafaranga ibihumbi ijana na mirongo inani ku kwezi ayo mafaranga barayaguha uko mwayavuganye ntakibangura ngo baragukataho ngo by'imisoro iki ntabwo nuko bimeze ikibazo kirimo kiratera abantu kuva mu kazi ka leta urakoze Jerome reka nongere mbaze Emile vuba ahangaha bavuze ko hari abarimu badahembwa hari umuntu navuganye nawe bo mu Rwanda arambwira ati reka da abarimu bamara abamara amezi ane badahembwa hanyuma noneho Emile uze kumbwira n'ikintu cyitwa mwarimu sako icyo kintu uhora bakivuga n'ikindi kibazo nabonyemo nuko bavuga bati abarimu nabo nibabaho babahe amaduka yabo ngo bajye bahahiramo nk'uko babihaye abasirikare ibyo bintu nabyo ni ibintu by'urujijo ntajya numva neza Emile rwose wabidutohoriza wenda icyo navuga ku kintu kijyanye n'abarimu wenda reka tubanze dusobanure ikibazo cy'abarimu muri rusange umwarimu muri iki gihugu nta gaciro yigeze ahabwa kuva namenya ubwenge urabona navutse muri 1989 unavutse muri 1989 uko ibiciro byagiye bizamuka umushahara wa mwarimu ntibigeze uzamuka na gato icyo kikari cyari zamukaga umushahara wa mwarimu ntuzamuke umuceri wazamuka umushahara wa mwarimu ntuzamuke gutyo wenda nimba yanyweraga akabyeri nako kakazamuka umushahara wa mwarimu ntuzamuke noneho hari ibyo bya bintu bigeze kubera kare politike ya FPR Inkotanyi ikora ikuzanira ibintu kwereka ko ari ibintu byiza ariko wenda ibifitemo inyungu mwarimu sako nta kantu bashyize ukazajya kaguriza abari ndabizi yuko nimba ugurije mwarimu nimba bakikuguriye ugomba gutanga n'inyungu ariko nanone nta kintu bimaze none se umwarimu nimba amaze imyaka 20 wenda baravuze ngo umushahara bawushyizeho amafaranga 1,000,000 mu mwaka 20
umuceri ikire cy'umuceri cyari kabiri cyangwa gatatu iyo cy'umuceri yenda kivuze kabiri umushahara w'umwarimu nturarenga hahandi uri uracyari hahandi umwarimu nta terambere na rimwe afite rero umwarimu sako nuko kagakingirizo bashyizeho kugira ngo wa mwarimu atava mu kazi abigendereho amahirwe igihe runaka ejo bundi bazazana wenda ikindi kintu cyitirufu cy'agakingirizo cyangwa ikingariya bakita ukundi kuntu rero usange mwarimu abrekitaye kumudindi mwarimu muri iki gihugu arasuzumye ngiye kuguha urugero rumwe urabona bari abantu bakora amakampani ya sekirite bariya habahembwa amafaranga ita aya barimu bahembwa kandi rimwe bataranize inzabe fasade mu sekirite bahembwa 150 abakora muri za yeni bahembwa 80 none umushoferi udafite na diplome arimo arahembwa amafaranga 120 mwarimu wize ufite diplome ntabwo ari kumuha agaciro ahubwo barimo barazana ikintu cyiza kigize gusa ikindi nasaba abarimu reka u Rwanda tugeze ahantu tugomba guhaguruka tukivugira ku bintu byacu bigenda neza ntago umushahara w'abadepite bazawuriza uko biboneye uwa minisitiri uwuzi uko biboneye ubu noneho mwarimu ntibamugire none se kuki abasirikare bo noneho tuvuga abakiriya babaye soko bahahiraho ko wenda umushahara wenda ujya kungana n'uwa rumu ko nabo bari muri kategori imwe kandi ko isoko bahaha imwe nabo babagenye ako kantu ka avantaje noneho nabatuza wenda ako kibyo ko akavuga ko ntabwo ari avantaje kuko mwarimu ahera mu gitondo akageza nimugoroba akazi akora nta mishya yahabwa abandi bafite ahantu bakora biba mese mwarimu azajya kwihingwa ntibishoboka yazira atakazijyana he ariko nimba ari meya areba ku isoko ryaje mu karere avuga ati niba za mitiweri wenda cyo mu karere ntiyaraba azazibaho ariko ari nta kantu na kamwe savantaje abona nta umushinga nta mushinga yakora ndetse akazi uri gukora kuva mu gitondo kugera nimugoroba n'umushinga yakora ntabasha kwisukira mwarimu azubaka inzu ntibishoboka kugira ngo mwarimu azubake inzu ntibishoboka ni ikintu gike navuga ku kibazo kijyanye n'abarimu cyakoze icyo nashaka kongera kukubaza hari ikindi cyantangaje ni uko babwira abanyeshuri ngo bagomba guha mwarimu agahimbaza musiki ibyo bintu warabibonye babitanga bate babigenza bate ngo agahimbaza musiki twebwe twe twaragatanze wenda ndagiye kwiga muri segonderi 2003 icyo gihe nagiye kwiga muri segonderi icyo gihe ikigo nagiye kwiga cyatanga 12,500 icyo gihe maze perezida wa repubulika yiyamamaza akavuga ati nimuntu wabona abana bazigira ubuntu kuva pirime kugeza barangiza icyiciro gusa kuko ibyo bintu tugira abana twarishimye tugenda byibuka twishima cyane pe ariko tumaze kugeramo nibwo noneho minerivare yongeye ubu igihe twahageze tumaze kugerayo bahise batubwira ngo 5,000 by'inyubako nivari tuba 18,500 kuva icyo gihe minerivare ntabwo yigeze yongera kugabanuka ku gitegaho ahubwo yagiye yiyongera noneho ahagaze ngo sika abarimu kera twatangaga 2,000 igihe mugatanga 2,000 mwaya hagandese n'ubu bo twashyiraga kuri konti yabaga ari kuri konti byose bakazabikuraho noneho bakava n'aho agahimba kikabaye ariko ni uburyo leta yari yashyizeho nabyo byo gusuhata umuturage kugira ngo umuturage yihembere umwarimu noneho ubona ibintu byose muri leta nubwo ibintu byose bikorwa n'abaturage kandi noneho batanze ni ukuvuga ya misoro dutanga nta kintu imara kuko bakagombye kuvamo ibyo ngibyo niyo bakagombye kuvamo inyubako z'abana noneho ndavuga nti kigiye perezida wa repubulika yari yavuze abana bazajya batsinda bazajya bigira ubuntu kuva mu wa mbere pirimeri kugeza ku cyiciro rusange kirangiye
none ubu ngubu umwana watsinze ahubwo niwe wishyura minerivare kuruta umwana watsinze, kuko umwana watsinze ajya muri nine ariko wa mwana watsinze ajya muri leta akagenda akishyura amafaranga. Hari ibigo bya leta bisigaye bishyura amafaranga igihembwe. Ese ubwo wakibaza ukavuga uti umwana noneho watsinze kwa yari yarabyiyemeje ngo kuva mu wa mbere primaire kugera mu cyiciro cyangwa bazajya bigira ubuntu, iyo akubwiye ngo rero umwana ngo yigire ubuntu ahubwo ya minerivare twatangaga ijana cyangwa magana abiri ku gihembwe bahise bayihinduramo ibintu inyubako umuzamu ugasanga noneho ugasanga nk'umwana wo muri primaire ku gihembwe agiye kwishyura n'ibihumbi birenga makumyabiri. Ukumva rero ibyo bintu ni uburyo bwo kwegufata abaturage nyine nk'uko nabivuze kumuvanamo ubushobozi bwose bushoboka. Emile urakoze, reka tubaze Pacifique na Jerome banzure kubera ko igihe twari dufite kigiye kurangira. Pacifique mu magambo avunaguye wenda ikibazo ntaba ntakubajije ukaba ushaka kukivugaho. Wenda nunganiye mugenzi wanjye kutavugaga kuri ku bijyanye n'abarimu kuriya politike nyine yari yateguwe yo kuvuga ngo bazabashyirireho ivuriro nyine nka ririya ryashyiriweho abasirikare ngo yari politike nziza, ariko usanga ko leta ntabwo yigeze iha agaciro, kuko amakuru mperuka bavugaga ko uwo mushinga utemewe. Ariko nyine urebye umushahara w'abarimu n'uw'abasirikare ubundi bavuga ko kubera nyine imishahara yabo iri hasi ariyo mpamvu bakagombye gufashwa muri ubwo buryo, ariko nabyo usanga leta yaragiye ibiha agaciro. Kandi nanone iyo bigarutseho iyo urebye ubumenyi umwarimu atanga kenshi usanga nta muntu uba utaranyuze imbere y'umwarimu, ariko iyo urebye abageze hejuru ntago bajya babasha kwibuka ati mwarimu twanyuzeho ntago ari kuva ku rwego rwo hasi ngo nawe azamuke. Nyamara ariko ugasanga mu nzego za leta mu bigo bya leta byinshi barafata imishahara myinshi, baragira amafaranga agenda mu bikorwa byinshi, kandi bakagombye no kwibuka bakagaruka hasi bakareba n'ubuzima bwa mwarimu muri rusange. Jerome, wowe hari akandi kabazo wenda ntaba ntakubajije washakaga kugeza kumva radio Inkingi? Icyo abateze amatwi na radio nabwira ni uko ibintu ntabwo byoroshye nk'uko tumaze kubiganiraho, hose biracika kandi wakongera ukareba ugasanga ku mugani yaba mwarimu arafatiye nica nikize yarangiza ugasanga yajya ku isoko, niba arimo arigisha muri Kigali minisitiri naza barahurira ku isoko, n'inde depite yaza barahurira ku isoko, ugasanga ni umuntu wateshejwe agaciro wimwe agaciro, niyo nica nikize babemerera kubaha nayo ntabwo iziri igihe gusa uretse agakingirizo bagenda bashyira kumwe n'iyi iyo umwarimu sako ngo n'abakino dufaranga ahaga agende bamugurize, ariko byose urumva n'iki aragurizwa ariko azashyiraho n'inyungu, ugasanga nta n'indi mwarimu agenda asira. Navuga ni mwarimu we ibibazo byaramurenze ko nawe usanga benshi bagenda banavamo akwihangana byemera ko nawe yavuyemo yigendeye. Nuko numva navugaho cyari gisigaye ubundi murakoze. Emile Pacifique na Jerome murakoze kuba mwatubwiye uko ubuzima mu Rwanda bwifashe, murakoze muramuke ubwo naho ubutaha murakoze kandi namwe mwaramuke.